Kweli man. Bimeze bite? Power. Asowe vipi man, ukomeje kwiburisha gute? Kwiburisha gute man? Amasomo ari hariya ruguru. Ararenze buri gihe umuntu none harajyayo ku makipe birenze. Ashigenda ubwo nawe ku buryo utacomoka man, ngo uzi uhite undeba tu tuyigira ugiye kwitarasira. Sizi ko twatandukanye, cyagiye ambwira ngagiye kuzanyoherereza rya gare. None se score bimeze bite man? Eh man, imeze neza noneho maso yariya wallahi wagira ngo yariya amavubi. Gute? Akasi kakaniga man. Bite man? Sawa man. Man, waratubikirije Iki se? We nta Alison wari uratubita amafaranga ari Mwambabare. Tumwice, reka tumwice. Mwambabariye ko mwambabariye. Amafaranga yacu twaguhaye ngo uyabitse abashyize. Ya hese man. Ya yanditse n'ababikirije. Amwe atubikirije. Nabashyiriye kuri simukadi yanyu se. Oya. Yari menshi man. Nuko se yari menshi Yari nabashyiriye menshi. kuri simukadi yanyu man. Kubita. Man.